Iki cyapa rero tugezeho kiravuga ngo birabujijwe guhindukira, sibyo? Ni ukuvuga ngo birabujijwe guhindukira, nyamuneka iyo ukibonye ntabwo uba wemerewe gukata. Iki cyapa gikunze gushyirwa hano mu masangano akenshi y'ibimenyetso bimurika. Urugero, hari nk'igihe ushobora kugera nk'ahantu isangano ririmo ibimenyetso bimurika, wowe ugahita ushaka guhita ukata direct ngo uhite usubira iyo uvuye. Yewe yewe, nagira ngo nkubwire ngo ni amakosa menshi cyane, bazakwandikira amafaranga utazabona aho ukwiza. Cyitwa no turn around mu zindi ndimi. Ntabwo wemerewe guhindukira rwose. Ubwo icyo nakubwira ni uko iyo ukibonye, nyamuneka ushatse wakomeza ukagenda, ukajya kuzenguruka hirya, ukabona ukagaruka. Ubwo rero ni ibanga nakwibiraga, ntago byemewe. Ntago wemerewe gukata rwose ngo usubire iyo uvuye, ariko kikaba cyitwa birabujijwe guhindukira.